Ine TV turabashoje aho muherereye mu mpande zose z'isi mukomeze kugubwa neza. Uyu munsi wa none rero tugiye kubagezaho ibintu 8 biranga urukundo rw'abantu bakundana umwe ari kure y'undi. Icyambere, iyo uzi ko umuntu mukundana aba kure ukora uko ushoboye ukamuha agaciro, uko akazi kaba kameze kose ntiwabura umwanya wo kumuvugisha. Icya kabiri, byongera icyizere. Icyizere ni ikintu cy'ingenzi hagati y'abakundana kugira ngo urukundo rwanyu rurambe. Iyo uzi ko umuntu aba kure yawe bigufasha gukuza icyizere. Iyo rero uri kure y'uwo ukunda biba bigusaba kugabanya kumukeka ahubwo ukamwizera. Icya gatatu, umenya ko urukundo rudashingiye mu kuryamana gusa. Icyiza cyo gukundana n'umuntu uri kure yawe ni uko umenya gutandukanya urukundo n'imibonano mpuzabitsina. Muri iyi minsi bamwe mu bakundana bumva ko urukundo rushingiye ku kuryamana, nyamara ikiba gihangayikishije ku bantu bakundana bari kure si uburyo bwo umwe ataryamana n'undi, ahubwo ni uburyo amarangamutima yabo atuma bahora bameze nk'aho bari kumwe. Icya kane, ubona umwanya wo kwiteza imbere. Umuntu ufite umukunzi kure ye usanga atera imbere abyigejejeho nta kwishingikiriza ku mukunzi we. Abasha kandi kwigenga ntagendere buri gihe ku bitekerezo by'uwo bakundana. Hari n'ubwo biguha umwanya wo gukora ibyo ukunda utari kubonera umwanya iyo muza kuba muhorana n'inshuti yawe nko guteka n'utundi turimo tugushimisha. Icya gatanu, bituma ushyiramo imbaraga. Iyo inshuti yawe iri kure bituma urushaho gukora cyane kugira ngo nimunabonana uzabe ukimubereye utamuhararutswe. Ntabwo utakaza umwanya mupfa utuntu tw'ubusabusa. N'iyo muhuye buri wese aba afite ibyo kuganira no kunguranaho ibitekerezo. Nkumva rero ko ari uburyohe gusa. Icya gatandatu, kuganira biba byiza. Kugira ngo urukundo rwa kure rurambe, kuganira no guhanahana amakuru bigomba kwitabwaho kuko niyo nzira iba ishoboka kugira ngo mukomeze kurambana. Usanga abantu bakundana bari kure buri munsi baba bafite uburyo bavuganamo, bahanahanamo amakuru bakarushaho kwishimana. Nibyo kabisa. Icya karindwi, uhinduka umwizerwa. Uba umwizerwa iyo uri kure y'uwo mukundana. Ntabwo wifata uko ubonye kuko uba uvuga uti nubwo hari abandi nshobora kuba nakundana nabo ariko abimenye yavuga ko bitewe n'uko ari kure. Icyo gihe uritwararika kandi bituma uhinduka umwizerwa kuri we kuko niyo yabaza abandi asanga utarahindutse. Ingingo ya 8 ariyo ya nyuma. Tubanze dufate akaruhuko mu gakeya, hanyuma tuze tujye ku ngingo ya 8 tunasoza ikiganiro cyacu twabateguriye uyu munsi.
Ingingo ya munani, iyo mwabonanye murishimana kakahava. Iyo bibaye ngombwa abakundana umwe aba kure y'undi bagahura barishimana, bakaganira, bagaseka, bagakina, mbese bagakora utuntu twinshi, bagashirana urukumbuzi. Nta mwanya n'uyu n'umwe wabo bapfusha ubusa. Iyo babonye akanya bahuye, umwanya wose barawukoresha ntibawupfushe ubusa. Umwanya wose bawubyaza umusaruro bakishimira ubuzima kandi ntihabeho guhararukanwa. Bagakina ubute, bagakirigitana, bagacirana inzara, mbega keya zishoboka zose, bagateka, umwe agafasha undi, nta guhararukwana. Rero ugasanga urukundo ruraryoshye. Mbega urukundo rwa disitanse, mukundanye umwe ari kure y'undi, mukaza mukumburanye. Murumva rero ko ari rwo rukundo rwiza, ariko ntabwo nanone twarushimira. Harimo abirara ugasanga bitwaye nabi, ariko urumva ko aha ngaha ibyo nabateguriye uyu munsi ni iby'ingenzi kandi ni ibyubaka. Ndabakunda, ikiganiro nakagaruka, bayi bayi.